Iki ni ikiganiro ukuri wacu. Ikiganiro ukuri wacu kigamije gusobanurira abumva One Nation Radio ukuri kubiriho ibibera mu Rwanda, kikanatanga ishusho nyayo ya politiki y'u Rwanda ku bari hanze yayo. Ibihe byiza mwe mwese mudukurikiye hano muri aka kanya ni One Nation Radio. Nk'ibisanzwe muratwumvira kuri YouTube channel yacu One Nation Radio, mukatwumvira kandi kuri www.onenationradio.org. mushobora kandi kudukurikira kuri Twitter, Instagram ndetse na Facebook, aho tuboneka wanditse One Nation Radio mwishakiro. Kuri Facebook hanyuma kuri Twitter wandikamo One Nation Radio Official, ndetse na One Nation Radio Official kuri Instagram. Aho hose kuri izo mbuga nkoranyambaga ubasha kutubona. Mu kiganiro ukuri wacu kuri uyu munsi turaza kugaruka ku ngingo turi burambure hamwe n'abatumirwa b'abasesenguzi batandukanye turi buze kuza kuba turi kumwe, aho turi bwibaze niba koko opposition nyarwanda uyu munsi wa none umuntu yavuga ko iriho koko. Iki kiganiro mwagiteguriwe kandi muraza kukigezwaho nanjye Simeon Muhumuza. Bizimana Alphonse aherereye i Bruxelles mu Bubiligi, amaze imyaka ikabakaba 20 muri iki gihugu. Akurikira politiki muri rusange ndetse akaba n'umwe mu bagize diaspora nyarwanda mu Bubiligi. N'umwe mu basesenguzi turi buze kubana kuri uyu mugoroba mu busesenguzi bwacu. Turi kumwe kandi na Kayigamba Jean-Baptiste, uyu yabaye ushinzwe itangazamakuru muri presidence kuva mu 1994 kugeza mu 1997. Yabaye kandi umunyamakuru wabigize umwuga, akorera Reuters, akorera ndetse n'ibiro ntaramakuru by'Abadage, Agence de Presse Allemande. Yagiye mu Bwongereza mu mwaka 2001, kuri ubu akaba atuye mu mujyi wa Oxford. N'umwe mu bakuriye umuryango w'abanyarwanda mu mujyi wa Oxford. N'umusesenguzi nawe uyu munsi turaza kuza kuba tubana mu batumirwa, kandi uyu munsi turi buganire turaba turi kumwe na Gatete Thierry. Uyu ni umunyarwanda utuye mu Rwanda, akaba umunyamategeko wabigize umwuga, ndetse nawe umunsi ku munsi akurikirana politiki yo mu karere, ndetse kandi nawe akaba umusesenguzi umwe mu turi buze kuza kuba tuganira kuri iyi ngingo yacu. Reka ntangire mbaye ikaze mpere kuri Alphonse. Uratwumva neza uherereye mu Bubiligi? Yego, ndabumva neza. Mu Bubiligi mumeze neza? Mu Bubiligi tumeze neza, hari imbeho ariko n'ibisanzwe. Ibyo ngibyo ni periode y'imbeho, ibindi n'ibisanzwe tumeze neza, turamenyereye. Kayigamba Jean-Baptiste, ngira ngo nawe turi kumwe, sinzi niba uri kutwumva neza kuri mugoroba. Ndabumva rwose, ndabumva neza, nta kibazo. Yego, mwese mbahaye ikaze rero muri iki kiganiro tugiye kuganiramo ku ngingo natangiye mbwira abadukurikiye bari kutwumva kuri uyu munsi wa none. Natangiye mbabwira ko turi buganire tukibaza koko tugasesengura niba uyu munsi wa none opposition nyarwanda umuntu yavuga ko iriho. Ariko mu gutangira, ngira ngo mwese mukurikirana politike yaba atari no mu Rwanda gusa no mu bindi bihugu bitandukanye, ariko muri rusange umuntu uyu munsi ushobora wenda kuba yumva ijambo opposition cyangwa se akumva ngo nabatavuga rumwe na leta, igisobanuro twahira ijambo kuri mwe nk'abasesenguzi, duhereye kuri Alphonse, kuri wowe ubundi opposition wavuga ko ari iki ku muntu waba atayisobanukiwe? Murakoze kuma mikro. Opposition rero, opposition muri rusange nk'uko bizwi, nk'uko natwe tubizi, mbere yuko habaho opposition ubundi hagomba kubaho amashaka. Kugira ngo habeho amashaka hagomba kubaho abashaka gukora amashaka, abafite igitekerezo cyo gukora amashaka n'abafite ibitekerezo bashaka kunyuza mu mashaka ya politiki. Muri rusange ku Rwanda naho igihugu cyacu cyemera amashaka menshi, abantu bashobora gushinga amashaka, amategeko agenga amashaka menshi arahari. Navuga ngo
opozisiyo iremewe kuko amategeko agenga amashyaka arahari mu Rwanda arakwi. Iyo amashyaka rero amaze kuvuka, amashyaka bafite ibyo nakwita ideoloji politike, buri shyaka rifite programu yaryo na gahunda cyangwa linye politike rishaka gukurikiza cyangwa ryumva ryateza imbere. Noneho amashyaka akitabira mu byo twakwita demokarasi akajya mu matora, iyo abaye amatora hakabaho gutsinda hakabaho no gutsindwa. Iyo rero amashyaka amaze guca mu matora, abatsinze amatora bishyira hamwe bagakora icyo twita guverinoma. Noneho muri uko gukora guverinoma, amashyaka akora icyo nakwita ubwumvikane, abafite ibitekerezo bumva bijya guhura cyangwa bishobora guhura mu murongo bakoreramo bakishyira hamwe bagakora guverinoma. Iyo nibyo twita koalisiyo, guverinoma cyangwa amashyaka ahuriye muri guverinoma. Habaho n'amashyaka yandi rero avuga bati twebwe ibitekerezo, cyane cyane bahereye ku ishyaka ryatsinze amatora cyane kuko niryo riba riyoboye guverinoma, niryo rigomba gufatanya n'andi ngo bakore guverinoma. Abadafite umurongo umwe n'uw'ishyaka ryatsinze bo baravuga bati twebwe iyo porogaramu y'iri shyaka ntiyemera, ntabwo tujya muri guverinoma. Noneho bakajya mu cyo bita opozisiyo. Icyo gihe rero haba hari ishyaka rishobora kuba rimwe ritabyemeye rikanga kujya muri guverinoma, hashobora kuba hari andi mashyaka yandi nayo atabyemeye akanga kujya muri guverinoma, noneho yo akajya muri opozisiyo. Muri rusange niyo opozisiyo. Ubundi bavuga opozisiyo ku mashyaka, amashyaka ariho, amashyaka yujuje ibyangombwa akora azwi yanze gufatanya n'ishyaka ryatsinze kugira ngo bakore guverinoma. Iyo niyo opozisiyo muri rusange, ndumva ari icyo gisobanuro naba ntanze. Kayigamba, ngira ngo nawe uratwumva, sinzi wenda niba hari icyo wongeraho ku byo Alphonse atubwiye. Ibyo Alphonse avuze aho ngaho, icyo nakongeraho ni uko iyo bavuze mu Rwanda ngo amashyaka ya opozisiyo bavuga bahereye hari kuko ubuntu abantu bakaba bahereye ku ishusho rya demokarasi y'uburengerazuba. Mbese nabwo urugero nk'aha ngaha mu Bwongereza turimo kwitegura amatora atunguranye azaba ejo bundi ku itariki 12. Ugasanga amashyaka menshi, urumva hari ishyaka riri ku butegetsi, ishyaka riri ku butegetsi rifite abadepite benshi. Abadepite benshi rero ni hano iyo amatora abaye, iryo shyaka niryo ritanga minisitiri w'intebe. Minisitiri w'intebe rero niwe ushyiraho na guverinoma. Iyo guverinoma ikaba yihariye, ikaba ishyiraho gahunda yayo, igashyira agenda yayo, ari abazamura amataxi, abayagabanya, ibijyanye n'ibindi bireba n'imibereho y'abaturage. Ariko ugasanga ngo hari ubwo andi mashyaka matoya, ariko ugasanga ishyaka rikomeye ni iryo ngiryo hano ry'abakonservateri, ariko akanashyaka ishyaka ry'abatravayisti bitwa Leba. Ariko wareba ugasanga ayo mashyaka asa naho hose afite gahunda igamije kubaka igihugu. Nta nimwe rimwe ririmo rishaka kuvuga ngo ndaza senye ibyo iriya irimo gukora, igaragara gahunda. Ariko urebye basa n'uwo buri wese afite ko mugenzi wanjye yavugaga ideoloji politiki cyangwa porogaramu politiki. Nk'aba Leba usanga ari abantu bashaka kugira porogaramu sosiyali, kwita kuri rubanda ruciriritse, abantu bafite imitungo b'abakene. ariko ugasanga iriya rindi riri ku butegetsi ubungubu ryo riyobowe na minisitiri w'intebe Boris Johnson ari ishyaka ry'abatagire ry'abakire. Ariko u Rwanda twebwe dufite ubudasa bwacu, amateka yacu twanyuzemo, kandi rero hano umugani waba hano utsinze atwara byose. Nubwo bavuga ko abakonservateri bazatsinda, nibazatsinda bazaba bafite imyanya yose muri leta, ni ukuvuga ngo bajya gushaka Leba babarobesheho nta na gato. Ariko twebwe mu Rwanda kubera ko hari iriya demokarasi consensus, ku bwumvikane bw'amashyaka y'opozisiyo yego arahari,
kandi arahari arenga 10 girango ariko niyo ishyaka rikomeye ari iyo RPF bitwara imihamwe bitwara imyanya ngo twatsinze twase amatora perezida wacu yatsinze cyangwa RPF yatsinze ntabwo imbwa ngo indikubye ndasaranganya akurikije igahana y'amashyaka ya matoya cyangwa ataratsinze akagira imyanya mu nteko akagira imyanya muri leta muri guverinoma akagira imyanya muri za ambasade ibintu nk'ibyo byose ariko numva ko twebwe opposition ko hano bayibona bavuga ngo opposition rwandeze n'opposition baba bareba iyo hano nyinshi ni bita opposition iravangavanze harimo na organization ziri terroriste ubwo ntabwo bavuga ngo abantu bashaka gusenya kwica abantu nabo ngo n'opposition bajya mu kuvuga ngo n'amashyaka bashya muri opozisiyo ya leta y'u Rwanda nikigenda mbona navugaho ngira ngo uyu munsi wa none mu Rwanda yikurikiye wenda ibyo leta y'u Rwanda itangaza kubwira ko hari uburyo ishyaka ryemerwamo rikandikishwa mu mategeko ariko nanone wakurikirana benshi mu bavuga ko barwanya leta y'u Rwanda namwe murabikurikirana barabitwa ko ari RNC FNL FDLR ndetse n'abandi si twavuga ko koko bafite ubwo bushobozi kugeza ubwo kwitwa opposition akagenwa ngo ngire icyo mbivugaho amashaka yitwa ngo ingirwa opposition niko nayita harimo ibice birengeje bibiri navuga hari igice cya gikomeza gusa n'igikurikiza amateka mabi twahozemo cyenda kiyiburura kigahindura izina kigahindura isura navuga ko abantu bahe ku Rwanda tuzi neza ko nyuma ya 1994 ingabo zakoraga jenoside zimaze gutsindwa zambukiye muri Congo zijyana n'intwaro zijyana n'ibintu byose na leta na banki byose amafaranga yose biratwara bigeze hari bishaka kongera kuvuga ati okay turatsinzwe ariko turebe uko twakongera twiorganiza tukaba leta tugaruka hajyeho kiriya kintu bitaga rassemblement hagomba gukomeza kuvuga ngo bitwe nk'uko bitwaga cyangwa bitwe MLND cyangwa bitwe CDR ariko ushaka kujija abaturage kujija abanyamahanga bababwira ngo twebwe noneho turi rassemblement démocratique républicain dukeneye gucyura inkota ariko rassemblement démocratique républicain abari bayigize n'abasirikare bakuru muri ziriya ngabo zakoze jenoside ubwo rero abantu barabyanditseho navuga cyane umuntu waje undi mushakashatsi witwa Andrew Wallace igitabo aheruka gusohora kugira ngo abantu bose bazagisome cyitwa Stepped in Blood hari n'abandi babyanditseho ukuntu bageze hariya abasivile n'abasirikare bose bagashaka kugira ngo bakagira kompetisiyo bakagira ariko abasirikare baba aribo bari domina bari barusha abandi ingufu bari bakontrola inkambi bari bakoraga ibigenda byose bafata amataxi bategura kugira ngo bazagaruke ariko aho ngaho babonye ko nabo bibananiye noneho bavuga bati hazamo bavukemo ira bitwaga Alir cyangwa se zira za FDLR na Alir zira ngabo zindi ariko rero ngo bari organization kuko ari jenoside harimo abantu bakoze jenoside aho noneho baza kurabasanga bati okay bari ntabwo twagaragara ko dufite icyo cyasha kandi noneho twihindure twihurure dushaka ko umugore witwa ngo inzira makemwa alba ariwe dushyira imbere noneho atubere perezidante aho ngaho se pasitori se uri umugore witwa Ingabire Victoire wamuhaye n'ejobundi bahaye n'ibihembo barwanya uburenganzira bw'ikiremwamuntu urumva nyine ko ari ibintu byo kugenda bajijisha so ariko aho ngaho noneho genda se kukomeza kutisha iyo RDR iza kuvamo FDU noneho FDU noneho igeze no muri za Delta z'ibyingi bya Darfur ibintu nk'ibyo ariko ubirebye noneho hari n'ikiriya kintu bitwa P5 yagezeho noneho hari n'andi mato yagiye avuka kandi yandi ya abakunda kuvuga ariyo harimo MSD ariyo rya RDR Rwanda nziza ugasanga hari abantu noneho bafite noneho ikintu cyavuga ngo ngingi ikintu cya grievance ni ukuvuga ngo bo barashinga ishyaka atari ukuvuga ngo bafite ubwambi politiki yubaka igaragara
vision ubyo bagamije kugira ngo bake igihugu kirusha icyo RPF cyangwa guverinoma iri mu Rwanda ifite igeze ku turage naho tugeze urebyaho twavuye naho tugeze ugasanga ahubwo migambi yari kuzahari ngo basenye tumaze kugeraho kandi bazana ikindi ki politiki ishaje yo gucama abantu ibice ugendeye ku moko ibyo politiki ishaje ariko ugasanga amashyaka yose atafite yose cya bahuriyeho kandi ugasanga noneho ari abantu bitwa ngo ni bazima nk'abantu bavuye bahoze ari nk'abo muri FPR abo Rudasingwa Kayumba n'abandi ugasanga bishyize hamwe n'abantu bakoze jenoside icyo bira kintu cyitwa ngo ni P5 kuko niko navuga ko opposition irimo ibyo bintu abantu bakoze amabi ugabanya opposition gese numva ko ahubwo abo bantu bamwe muri bo bakwiye gushyikirizwa inkiko cyo ntabwo navuga ko ari opposition ruri ntabwo nabivuga ko ndabyemeza gutyo. Hanyuma Alphonse wowe wumva uremeranywa n'ibyo Kayigamba ari kutubwira cyangwa hari ukundi wowe ubibona mu mboni yawe iza RNC FNL na FDLR kugeza ubu twavuga ko ubushobozi bafite bukwiriye gutuma bitwa opposition? Okay, yeah, turemeranywa ibyo avuze ibyo ntabwo nahamya ngo bafite rinye politiki bari muri opposition kubera ko politiki yabo itatwereka icyo igamije reka muri make mba na uburyo uko mbibona njyewe muri kadere ya politiki y'u Rwanda mbere nabuze muri kadere general globally ariko ubu noneho nko ku bireba u Rwanda njyewe uko mbibona hari amashyaka mu Rwanda dufite amashyaka menshi manza no muri reje yacu ariko dufite amashyaka menshi ashoboka dufite amashyaka ageze kuri 11 niba atamaze kuba 12 mu miyoborere habamo ibyo bita shuwa politiki mu Rwanda FPR imaze kuza yasanze andi mashyaka ahari baricara barumvikana uko bashobora kuyoborana igihugu muri uko kumvikana navuga ko habayeho icyo nakwita koalisiyo ni ukuvuga ngo Shyaka yari ahari yemeye gufatanya na FPR kugira ngo bakore guverinoma bahera kuri guverinoma ya mbere guverinoma y'ubumwe amashyaka yari ahari yose yumvikana uko azafatanya icyo nakita koalisiyo nyuma yaho ariko bitavuze ko hatari n'andi mashyaka atari muri koalisiyo of course na za Green Party ntago zari muri iyo koalisiyo ni ishyaka nakwita ko ryo riri muri opposition kubera ko iyo wagiye muri koalisiyo ukinjira muri guverinoma ntushobora kwitwa opposition ntushobora kuba opposition iri muri guverinoma kugira ngo opposition ni ukutajya muri guverinoma mu Rwanda rero hari koalisiyo iyo koalisiyo irimo amashyaka azwi turayazi atari muri iyo koalisiyo nka Green Party mbera kuri ntabwo yari muri guverinoma ni ukuvuga ngo iyo yari mu opposition iyo ni opposition nakwita iri mu murongo politike wemewe hakaza noneho andi mashyaka yavukiye hanze ayo mashyaka yavukiye hanze ntabwo navuga ngo ni opposition kuko first ntabwo yanditswe ntabwo yemewe ntabwo akurikije amategeko y'u Rwanda ntabwo ari mu murongo amategeko y'u Rwanda yemera niba ishyaka ritanditse ridakurikiza amategeko y'igihugu ntabwo navuga ko riri muri opposition ariko niba bashaka kwitwa politiki yo navuga ngo ni imitwe ya politiki irwanya leta iriho ariko ntabwo nayita opposition kubera ko iyo mitwe ntabwo niyo leta iriho yakora neza nubwo bidashoboka nta bintu yarangwe de niyo yakora neza bikaba positive byose ayo mashyaka n'ubundi ntiyayemera ni ukuvuga ko ayo mashyaka nta kintu arovandika kidakorwa neza ngo kibe cyakosorwa nta kintu ngo twebwe nk'iri shyaka twumva iyi ngiyi leta ikora tutabishyigikiye twumva tutemeranyijwe n'ibyo muri gukora none twebwe twifuza ko twabigenza gutya bose bameze bo ibintu byose ntibabishaka ibintu byose barabyanga ni ukuvuga ngo ntabwo navuga ko ari opposition ahubwo bo ntabwo bashaka titu existence yabariho bo ni kontre leta
barwanya leta ntago nabwo ari opposition buri muri opposition aba ari byo bemera leta ikora akaba nibyo bavuga bati ibigenda ntibigenda neza twe turabyanze kuko twifuza ko byakorwa gutya na gutya bose ko bamezeho ntago bashaka leta yakora neza yakora nabi ntibayishaka iyo ni ukurwanya leta ntago ari politike ya opposition ikindi impamvu mvuga gutyo nuko abo bantu bose bakora ayo mashaka bitango ni opposition abari hanze no bose ni abantu bafitanye ikibazo na leta bakoreye iyo nda leta cyangwa bahunze leta kubera ibibazo bitandukanye iyo uri mu nzu ya politiki uri mu nzu ya politiki iyo uri opposition uri politiki izwi ntabwo uri mu nzu ahubwo navuga ngo ni imitwe cyangwa imiryango y'abantu bashaka leta iriho wenda bifuza gutaha cyangwa kusimbizi kuko bari hanze kwanza ntibashobora kuba muri opposition ya leta kuko ntibari mu mashaka ya leta mu mashaka y'igihugu ari mu gihugu ubwo rero ndumva kuvuga ngo ni opposition ntabyemera kuko kugira ngo opposition ishyaka rigomba kuba ryanditse ishyaka rigomba kuba rihari ishyaka rigomba kwanga kujya muri guverinoma iriho kubera ko iyo guverinoma ifite umurongo utandukanye n'uw'iryo shyaka rindi rya opposition ngira ngo uyu munsi wa none Alphonse uyo ukurikiye byinshi muri abo bita ko bari muri opposition bakubwira ko bagiye gutera u Rwanda se nk'abasesenguzi mubona ibi bishoboka kaduhere kuri Alphonse niwe warukiri kuri ibyo bavuga ubona koko bishoboka kuba batera u Rwanda mu mboni yawe okay gutera u Rwanda bisobanuye iki uko mbibona aba bantu njyewe mbita abantu barakaye ni abantu bakora politike y'umujinya ni politike y'urwango ni politike y'uburakari barakajwe n'ikintu runaka banga urwango banga ibintu bihari cyangwa abantu bahari birazwi ibyo banga bafite ikibazo individuel buri wese ku giti cye yagiranye na leta cyangwa n'abandi bantu cyatumye asa n'urakaye akajya ku ruhande rwe aba bose bafite politike yo gushaka ibintu ku giti cyabo bagashaka abantu bakeya babeshya bakabajya inyuma ariko ntabwo wapfa kubakorera abaturage kubera ko buri wese afite ikibazo atagifitanye na leta agifitanye na justice agifitanye na societe ntabwo nabyita ngo bakora politike y'abantu bakorera abaturage kubera ko ubundi kubera iki ni gute abo bantu bose bafite amashyaka bafite ukuntu bafitanye ikibazo cyangwa na leta cyangwa se na justice cyangwa se na societe muri rusange kuki nta muntu clean abo twita abantu badafite ikibazo bakora iryo shyaka ngo bavuge bati twebwe dufite ibitekerezo bitandukanye none ibitekerezo byacu ntabwo tubona uko tubinyuza muri rinyenye politike kuki buri wese agomba kuba hari ahuriye n'ibibazo igihugu gifite cyangwa cyagize icyo ni cyo cya mbere cyerekana ko ari politike ishingiye ku mujinya cyangwa ku rwango cyangwa ku nyungu za buri wese mu gutera u Rwanda rero ntabwo bamenye ngo batera u Rwanda bashaka gufata igihugu batera u Rwanda kuko babona u Rwanda rufite ukuntu rugenda rwiyubaka batera u Rwanda kuko babona uko u Rwanda rugenda rugira ingufu mu bintu byose ibi ngibi bikabatera umujinya n'uburakari noneho bakavuga bati dutere u Rwanda kugira ngo turebe ko wenda iyo umutekano baheraho bavuga ko ari gutuma ibyo bintu bikorwa twawuzanamo agatoki ariko ntabwo mpamya ko baba bafite ubushobozi ntanubwo ari kuvuga ngo ndabitekereza ntibishoboka ntabwo bashobora gutera u Rwanda ngo bafate igihugu n'imbunda byo ni ibintu bidashoboka Kayigamba wowe mu mboni yawe urabibona ute aba bantu ko kurabona bashobora gutera u Rwanda nk'uko birirwa babivuga hirya no hino wenda kuri radio zitandukanye zo hanze Rekomende dusubire inyuma mu mateka turebe gatoya amasomo twakura muri ibyo ngibi buribuka mwese intambara y'abacengezi intambara y'abacengezi niba ari abantu n'ubundi bashaka gutera kugira ngo bagaruke icya mbere nubwo ni uko wenda abantu batibuka bwa mbere na mbere kugerageza kugaruka mu Rwanda mu biriya mu bihe by'imyaka y'ibihumbi bibiri bari abantu bakoze jenoside bari bari mu nkambi ziba za Kongo nta kuntu batari baragereranye intwaro
ngo bagaruka kandi ikintu bari bazi bakajya kuri iwawa nyuma bakaza gusimba, ariko icyo nshaka kuvuga ni intambara y'abacengezi yabaye mu majyaruguru. Bari bagiraga icyo gihe bari aba FDR bari bafite ingufu ngo baracyashinga, ariko intambara barayitsinze. Noneho wujije mugenzi wanjye abikomejeho, abo ngabo bitwa ngo bavuga ngo bashaka gutera hagati yabo ubwabo barimo kumarana. Urebye iriya cyitwa ngo ni P5 kuko bivuze ngo niyo kazi ishyirahamwe yongerera ingufu hagati yabo. Urebye uhereye no ku ishyaka ubwabyo RNC, RNC uko yatangiye ari yonyine igizwe n'abari abagabo ubwabo bagiye bahunga u Rwanda kubera ibibazo n'ibyaha bakoze benshi. Ubu ubwabo uko yatangiye sinzi ibice bimaze gucikamo ibice bingana iki kugeza amagingo aya ngaya, ni ibice byinshi ubwabo bumvikana hagati yabo barimo kubyana. Ariko noneho bavuga noneho se waba mwebwe hagati nk'ishyaka cyangwa umutwe mwaba mwebwe mu buyobozi bwayo muri mu gucagagura noneho mugatera ko ingabo mwaba mufite ngenda mwitoreza muri Kongo kandi amasomo babonye ejo bundi turayazi twose ko bashaka gutara u Rwanda. Noneho mwumva ko umugambi wanyu wo gutera u Rwanda muzawugeraho mute, noneho mwebwe mudashyize hamwe. Aha ngaha rero nanone akazi ariko bamwe bashaka kugira ngo bemeye nka RNC yiyemeje kuba igikoresho cy'amahanga cyangwa cy'ibihugu duturanye kitwanga cyangwa kitifuriza ineza u Rwanda, bakaba cyo cyabakoresha kugira ngo badutere batere u Rwanda. Kandi ibimenyetso birahari birazwi mu itangazamakuru ko hari hostile attitude ya ibihugu duturanye umurindi aho ubungabo bashaka kudutera, kandi batangiye bari baranatangiye n'ibikorwa bagewe ibikorwa bibi by'abajya mwibuka mu gihe bazaga binjira batera amagrenade kugira ngo bateze umutekano muke mu Rwanda. Ariko abo bantu ntabwo bavuga ko nyine batera ngo bafate igihugu, yende nicyo bakora ni ukuza ngo bateze impagarara batere igitero cy'abaturage basubireho nka kiriya gitero cyabaye mu Kinigi ejobundi. Ariko bazi ko ntabwo nuko afandi James kabari bigeze kuvuga niyo batera nta gice cy'isaha bamara ku butaka bw'u Rwanda. Ubwo ko ibyo byose barimo ni amafitiri, ikiza nabona nge nuko bakwemera nuko iyo gahunda yabo urebye aho u Rwanda rugeze, kandi u Rwanda rwakira abantu bose barebye nk'abari abantu bagiye bataha bava mu ishyamba rya ku mashyamba ya Kongo bari abarwanyi ba FDL barashe bakabashyira muri ya centre ya education ya rehabilitation ya integration ya Mutobo. Abenshi baswe mu buzima busanzwe, abenshi ni abahinzi ni abantu b'abanyemari kubera ko ubuzima bwarimo mu ishyamba butari bwiza. Benshi barishimye Uganda waza wese atarwana cyangwa yemeje kuza kubaka igihugu nk'uko natwe twese turi kubaka igihugu hahejwe. Ariko ngo uzavuga ngo aje ashaka gusenya kugira ngo igihugu kizamwerekaho ko dushobora kwihanganira gusubira mu mwijyane aho politiki mbi nk'iyo ngiyo tugeze bamwe muri twebwe turahazi. Ikiganiro Ukuri Wacu kigamije gusobanurira abumva One Nation Radio ukuri kubiriho, ibibera mu Rwanda, kikanatanga ishusho nyayo ya politiki y'u Rwanda ku bari hanze yayo. Gatete nawe turi kumwe mu kiganiro, ngira ngo ni umusesenguzi, nawe ni umunyarwanda herere mu Rwanda, ni umunyamategeko akurikirana hafi ibijyanye na politike yaba ya hano mu Rwanda ariko ndetse no hanze. Uyu munsi turi kumwe, uyu munsi turi kwibaza nk'uko natanye mbibabwira ku kijyanye na opposition niba koko iriho. Ese Gatete wowe urebye ugakurikiza hari abantu biyita ko bari muri opposition za RNC, za FDLR ndetse n'andi mashyaka atandukanye za FLN, ku bwawe umuntu yavuga ko opposition ihari koko? Ihari ngiyo sisitemu abantu biyita opposition mu Rwanda, ariko abo ngabo biyita opposition mu mahanga, kandi opposition ubundi ikorerwa mu gihugu cyawe. Hano hari abantu bari mu opposition benshi, hari amashyaka n'ishyaka ryitwa PFP Imberakuri riri muri opposition, n'ishyaka ryitwa Green Party
zimwe opposition kandi zikaba zaragiye muri mu nteko ziri muri opposition. Ejo twara numvise Green Party isaba ko usibye na opposition bajya no muri guverinoma bashakaga koreta abahimyanya muri guverinoma ngo nabo bakore kandi bari muri opposition barabisabye umutwendo wa perezida wa Green Party ko Frank Habineza barabisabye. Opposition zirahari rero mu Rwanda abo ngabo bari hanze rero bo ikibazo bagira ngo nabo nuko bashyira bavuga ko bagiye gukora politiki bikarangira bavuga ngo bafite imitwe yitwara gisirikare muri Congo ntabwo ibyo biba bikiri opposition yemewe na leta y'u Rwanda ni opposition iri peaceful opposition atari ibintu byo kujya mu ishyamba mu bihugu by'amahanga ugahema imitwe yitwara gisirikare ubutakiri ni politiki n'intambara nayo ibaye intambara kandi Ngabire ejo bundi aherutse kuva yari afite isiko Ngabire Victoire yaje avuga ko agiye gukora opposition niho byatangiriye azi Kigali avuga ko agiye guteza imbere abahutu irasasana n'abahutu bahaba mu Rwanda n'abahutu bahaba abanyarwanda guteza imbere abahutu cyangwa abatutsi cyangwa abatwa hano mu Rwanda hano abagabo bantu bakibaho haba abanyarwanda arangije atangira kutigeza birangira atangiye umutwe wa gisirikare ejo bundi bamwe mu bantu be baratera barangije gutera barangije gufatwa baravuga ati notwe turi abantu ba ishyaka ryaje ripagane FDI ibintu nk'ibyo inkingi n'iki rwose babakira barangije baramuhamagara amaze icyo perezida wa FDI ati oya ko FDI nanjye kuva uyu munsi nitandukanyije nayo yaramaze imyaka myinshi yita perezida wa FDI akinaza yazanye n'umuntu ngo niyo sekretari jenerali we aje basanga yarahamwe n'ibyaha bya gacaca n'iki gukoresha jenoside yakoze baramufunga none ejo bundi yarutse kwitandukanya noneho na FDI nayo aravuga ati no FDI koko nanjye nitandukanyije nayo ngiye gushinga irindi shyaka sindamenya izina yaryise banza yarafite ibintu bintu yaryise kandi ibyo ntabwo yabikoze kubera ko atemeranya no kuba FDI ifite igisirikare yabikoze kubera ko abantu b'inyeshyamba za FDI bafashwe bakavuga ko ari abantu ba FDI abikora ngo gite atandukanyije ideoloji nabo aho nubwo bari bafashwe gusa akabona nta kundi azabigenza arangije ikindi kintu tutamenye uko kitwa ibyo rero kuba opozisiyo abantu mu Rwanda hano baba opozisiyo ariko ubajije ngo ariko Ngabire ubundi ibidukikije bitekereza biki ekonomi bitekereza biki transport education itekereza biki uburezi ubuhinzi ubuzima imibereho myiza y'abaturage ubitekerezaho biki ndekaza nta gitekerezo na kimwe afite iki kibazo mu Rwanda abapolisiyo bacu n'abantu bari lumpen bisobanuye injiji amfutori ugashaka kugira ngo umuntu ajye muri opposition ubundi umuntu w'umunyabwenge mu Rwanda wese yifuza muri leta afite ubwenge leta imuha akazi umuntu w'inzobere wese iyo ashaka kujya muri leta leta imuha akazi barebe na ba Kayumba bariye bari bafite ubumenyi babaha akazi yego ku opposition hari lumpen opposition ni ukuvuga abadafite ubwenge badashobora guhabwa gukora akandi kazi katari ugusakuza babona nimugoroba hakaba n'abandi bari bazi ubwenge bazi ibintu ariko bakaba bari dishonest kuvuga bafite uburigari bagakoresha ubwenge bwabo ku nyungu mbi mu nzira mbi barangiza bagafatwa bafatwa ibintu byabo bari babonye ku buryo butemewe n'amategeko bakabyamvuna bagakurikiranwa n'inkiko barangiza bagahunga bakagaruka kusugira inama za kuno demokarasi yakorwa bakaza ari opposition nabo bavuga ibya demokarasi ariko nyamara igihe bari bari muri leta biba ntabwo babivugaga
urumva ko ibyago tugira wende position ni nziza position iyo abantu bafite ubwenge n'ubumenyi baraza batari ku bitagenda natwe turabona ngo muri ubuhinzi ari isturi dore barwaye isturi cyangwa mu burezi hari ikibazo kanaka dore ko bagikemura niyo position ibwa ireziriho ntabwo iri gukemura ikibazo kanaka kandi dore ko icyakagombye gukemura uzavuye ingabire bavuga iki ngo ubukire muri bufitwe n'abantu bake mu Rwanda iryo jambo bakoresha we yaba we yaba kayumba yaba na Diane Rwigara bavuga ko ubukire mu Rwanda buri mu maboko y'abantu bake hari ubushakashatsi ngiye gusohora ni birashoboka ntabwo nabazi birashoboka ko ubukire buri mu maboko y'abantu bake ese abo bantu bake ni bande ni abantu bake bashingiye babigeze ni impamvu zije abo bantu kugira ngo hatoranywe abantu bake bafite ubukire mu Rwanda abo bantu ni abashyitsi se ni abahuse ni abanyagideniste ni abanyagitarama se nibo bantu b'abakire mu Rwanda ese umwana wo muri Gikongoro n'uwo mu Gisenyi bose babona buruse ya leta bakajya kwiga yaba muri kaminuza y'u Rwanda cyangwa mu mahanga ese hari abantu bataba muri esiperi b'abakire mu Rwanda ese hari abantu badafite icyo bapfara n'abari ku butegetsi bafite ubukire bafite abana biga muri kaminuza mu mahanga bafite urumva icyo ndi kuvuga nibyo u Rwanda rurakennye ibihugu bikennye kenshi usanga kuko ubukire buri mu maboko y'abantu bake abo bantu bake barebye usanga ari babyara ba perezida usanga ari babyara b'umudamu wa perezida usanga ari bene wabo ba jenerali kanaka usanga urumva icyo ndi gushaka kuvuga nk'ibyo nk'ubwo bushakashatsi ni gukora ni kubukora narangije akazi nimugoroba ngumukora nta muntu n'umwe muri opozisiyo tujya twumva wakora ubushakashatsi siyantifike ngo ngo atumurikire atubwira ati ahubwo dore uko bigomba gukemuka nta n'umwe pe bigomba kuza kuri YouTube bari bashobagira muri ubu kuri YouTube bavuga ibintu kibaza abanyarwanda dufite n'abakweri nibo bazageza ku iterambere ukumva birakubabaje rwose kujya ndeba opozisiyo yacu mu Rwanda babona yego uvuze ikintu cya YouTube bihura n'ubundi n'icyo twaganiragaho n'abandi batumirwa twari dufite hari radio nyinshi zisebye igihugu zikorera hanze y'u Rwanda radio ni YouTube channel byo ntabwo bafite radio yebe bamwe bavuga ko ari online cyangwa se iki ariko muri rusange usanga zisebye ya umukuru w'igihugu ndetse n'u Rwanda n'igihugu muri rusange benshi bakavuga ko ngo bagiye gutera u Rwanda nk'umusesenguzi wowe ubona ibi bishoboka ariko twumvikane nge rwose uvuze ngo ngewe si nkunda perezida Kagame kanje gatete bimati ayo makuru umpaye y'uburyo ukunda cyangwa udakunda perezida Kagame ngewe nkanje umuturage ufite ibibazo hano bimari cyangwa urambwiye ko umukunda da right urukundo rukunda n'abanga ntabwo ari byatuma ngutora ntabwo ntabwo cyo abanyarwanda twebwe duteze ku bantu banga perezida cyangwa bakunda cyangwa bagiye gutera u Rwanda twebwe dufite turashaka ko entere muri banki ziri ku 17 zimanuka zikagera nko ku 14 13 tukisabira inguzanyo tugacuruza bishishikaje umwiyango wanga perezida ariko ugiye kugabanya inguzanyo natangira wanga perezida se wanga perezida bigabanya inguzanyo zo muri entere z'abantu ese umwiyango umva what do we need dukeneye iki abanyarwanda dukeneye ibisubizo ku bibazo tufite ni ukuvuga ngo icya mbere wanga perezida icya kabiri ugiye gutera u Rwanda so what ntabwo abantu bajya gutera u Rwanda babivuga barabikora cyangwa usigaye n'u Rwanda ku isi yose ntabwo abona mvuga ngo oke ngo tugiye kubatera ngo tuzabatera ku watangaye nibyo barunda ari bo bavuga ngo bagiye gutera u Rwanda ngo bohereje abasirikare ku mupaka izi babibonye mu makuru abarundi babisaba barangije birangira bavuga ngo ariko ngo izo mvuga ngo ubushize ngo zagiye kurinda urugo rwo kwa Nkurunziza naba nabo bavuga ko bazatera u Rwanda bateye u Rwanda ibyo kubivuga bakabyihorera kuri YouTube ninde babigisha inama okay uzabwira ngo okay ngaho bantu nanjye utari
utari umusirikare nanye rwose ndabyemeye ni bavuze ko bashaka gukira Rwanda rwose mba invitation hanyuma hanyuma ko dusoma kenshi umunyamakuru ko basubiranye mu hagati yabo ubwabo wowe ubona biterwa n'iki usesenguye none se sibyo ese uvuga ngo abantu ubundi mbere yuko basubirana mu bwabo abanyarwanda bo bapfuye iki none se niba mbere utabana ajya na famiye bajya gusubirana na Kayumba turanamo na Kayumba mbere utabana avuye mu Rwanda kweri iki azizi mbere yuko asubirana na Kayumba yabanje gushwana n'abanyarwanda none se Kayumba we yabanje gupfiki nawe icyo yapfuye bacunga n'imiryarwanda ukishe hana kiracyakihimura n'ubu ntabwo umuntu aba yarashwanye n'abantu bapfuye amafaranga bice usually nicyo kintu abantu bapfa kenshi reka yarashwanye n'abantu yaragiye aba mu butegetsi urumva mu butegetsi mu bihugu bindi cyane cyane aho bamwe muri abo bantu bakuriye umuntu yabaga ari umuyobozi yakoresha umwanya we ubiracyaha ari muri ibyo bihugu ukoresha umwanya we kugira ngo yunguke abone inyungu zita atagenewe akoresha umwanya we kugira ngo ahabwe amasoko ayaheshe umugore we afate ruswa akoresha umwanya we kugira ngo bene wabo agakoresha umwanya ku nyungu ze kandi mu Rwanda ibyo ntabwo byemewe mu bindi bihugu duturanye no mu Rwanda rwa mbere yaho abantu bitwazaga izina ry'ibyo byagwakoze bivuga ibi ngo njyewe ko mu Rwanda bivuga ngo rwa kamarade distinction niwe kamarade niwe ari kompanyi niwe ari ambasade mu Buganda hari abavuga ati njyewe urizi ko narwanye intambara ya Gaboro cyangwa cyangwa intambara nk'izo za kera tutanazi kugira ngo ibe hari umugande w'umujenerali rigeze kubaza ngo wowe ngo mu rukiko ngo kubera icyo yari yarafaranga uyu mucamanza se ubu njya kumva ziriya mafaranga nari njye ndwana wowe uko wari urisha iyo abantu bashwanye nawe kubera ko babujije wasobanuriye ko igihugu ari icya rusange atari akarima k'umuntu ku giti cye mukabisa agahunga nahura n'undi muntu nawe mwabipfuye abajura babiri ubwo abajura babiri bagendana bakumva bikarangira ari inshuti bafite gahunda iri kominotere urumva bariya abantu icyo bifuza ni ukugera ku nyungu zabo bwite rero njyewe niba ushaka kunshyira muri mupa yawe ntabwo numva impamvu nareka gahunda nari nifitiye kugira ngo nze ngufashe wowe ukire w'umukire cyangwa ugere ku butegetsi kugira ngo uzawugire ku nyungu zawe nabanza nkareba uyu muntu uko yashwanye n'abo batangiranye bapfuye iki njyewe ni iki kinyemeza ko tutazagira bariya abantu gusubiranamo ni that's the norm twe gusubiranamo ni abajura babiri bagendanye urabibona neza aho how can two thieves agree kandi babanje gusubirana kwiba ahantu barahakubitirwa bibi barangije baragenda bahurira hanze barangije kwiba barahura barica abo bantu babiri birangira no ngo abo bibaye bashwanye of course barangiza ubu ngabo niba bazakora muvuma ikomeye yo kuzatera igihugu urumva abantu nk'abo bakora revolution uzasome igitabo cya Che Guevara kivuga ukuntu yaje gukora revolution muri Afurika agahura n'abantu bakunda abagore inzoga n'amafaranga yarangiza agahura agahambira ibintu ndakigenda urumva nta muntu ukora revolution rero afite imico ya gutyo kirazira hanyuma ufite inda nini ntabwo ahindura amateka y'isi ngira ngo iyo urebye abenshi bavugira kuri izo radio cyangwa se izo YouTube channel harimo yaba David Himbara harimo Kayumba Nyamwasa harimo twagira mu n'abandi baba bari gusebya igihugu ndetse n'umukuru w'igihugu mu biganiro batanga yumvisha uko babivuga cyangwa se ibyo bandika ariko ibi kubgawe ubona bihabwa gaciro ki hanyuma bikomeje gutya se ubona hari agaciro byagira cyangwa byahabwa so agaciro biragahabwa nabantu nkabo so nkuko bavuze amazina umwahesha undi agaciro
kwereka ko ari ikintu buriya kwisi hari abantu hari icyo bita principe ni ukuvuga imyemerere hari ibintu abantu bemera ibyo abantu bate yego turi kumwe kubona nka Kayumba yarabaye umusirikare wa FPR yahagaritse jenoside umunsi akaba ari gukorana n'aba jenoside cyangwa akaba yaragiye kuri televiziyo akavuga ngo jenoside ntiyigeze iba kumva umuntu wamwizera umuntu ushobora kuvuga ijambo uyu munsi ejo akavuga ibindi the exact opposite ibyo yavuze umunsi ubanza abantu nk'abo rero ababizera ni abantu batabazi wenda kandi ndumva mu Rwanda nta muntu utazi bari abantu ntabwo ari bashya urabamenyereye Himbara njyewe Himbara njya tujya dusubizanya kenshi yandika nari hanze ariko Himbara ni umuntu ushobora guhimba data yita n'umushakashatsi ni umuntu ushobora guhimba data akavuga ngo raporo itabaho akayivuga icyo itavuga akabishyira kuri internet ni umuntu unyuka mu gitondo akabeshya akoresheje amakuru ataba ese ubu ari umushakashatsi urumva n'abandi ni uko rero uracyakurikiye One Nation Radio turi mu kiganiro ukuri wacu aho dukomeje kwibaza niba koko opposition iriho mu Rwanda nk'uko bigenda bivugwa hirya no hino muratwumvira kuri YouTube channel yacu ariyo One Nation Radio uradukurikira uciye kuri www.onenationradio.org cyangwa se aho waca kuri Twitter twitwa One Nation Radio Official kuri Facebook twitwa One Nation Radio hanyuma kuri Instagram naho twitwa One Nation Radio Official nyuma ya gatete turacyaganira na Alphonse Bizimana ndetse na Kayigamba Jean Baptiste nabo baracyatuganiriza kuri izi radio zo muri opposition okay amaradio yo ni menshi arahari ariko ayo maradio uko nabivuze iyi mitwe yose ifite inyungu ifite ibintu ihuriyeho ifite uburakari bufite aho buhuriye ku buryo amaradio agenda avuka bitewe na groupe akorera bityo akavuga ibintu abantu bashaka kumva abantu bari inyuma ya bari kumwe nabo bafite abantu bari kumwe nabo bababwira amakuru bashaka kumva ariko iyo usesenguye neza nuko aya maradiyo icya mbere abeshya ibintu byinshi akanakabya inkuru akanahimba inkuru kugira ngo akunde agire abantu bayumva babagume inyuma icya mbere aya maradiyo abeshya abantu batigira mu gihugu cyangwa abantu bavuga wenda abyita nko kuri igihe cya 1994 yakorewe abatutsi bakagenda jenoside itararangira bakaba batarasubiyeyo bashobora hari benshi gifite mu mitekerereze yabo uko baje batazi u Rwanda rw'uyu munsi uko bagaze bitwa ngo bakura amakuru ku maradiyo ariko bumva ayo maradiyo yabariya opposition ababwira atari byo kubera ko abashaka ko bagumana nabo ababwira u Rwanda bakicwa mu Rwanda nta kintu na kimwe kigenda mu Rwanda ibintu byose byarazambye kugira ngo abo bantu bagume inyuma yabo tutirengagije ko harimo ibintu tutirengagije ko abo bayo babeshejweho n'inkunga bahabwa n'abo bantu bayakurikira cyangwa abantu bamwe banyuma y'izo groupe kugira ngo bakomeze babafashe babahe inkunga financiere bisaba ko bababwira amakuru bashaka kumva hari nayo mpamvu badakunda kwemera guha mikoro abantu navuga ngo bo muri kote y'u Rwanda izi aho uko ibintu bigenda kugira ngo batabavuguruza bigatuma abantu babumvaga bagira dute noneho bagatangira kwanga gukurikira ibiganiro byabo batunzwe na radiyo bakoresha kugira ngo radiyo zabo zunguke zigomba kugira abantu benshi bazumva noneho kandi hakaba n'abantu babemera
bafasha financiero. Ikibazo batero cy'ikibazo gihari ni iki? Ababyumva nibyo abenshi wenda n'abari hanze kuko nibo bo babishwa nita ko babishwa bakabyemera. Naho abari mu gihugu rwose yewe niba hari abantu bumviza radio mu gihugu abenshi bahita bazireka kuko bisha noneho umuntu uri mu gihugu rero ntabwo byakorwa gupfa kumubesha ibintu byinshi yibonera. Iyo umuntu ujya mu gihugu nka turi hanze, iyo umuntu ujya mu gihugu kenshi hari ibintu bavuga ugahita wumva nakwita ngo ukarakaye urifuza kuba wabasubiza nubwo nta mikoro baguhaye. Ibyo rero iyo babwiye umuntu uri mu gihugu bakamubwira bati mu gihugu navuga ngo nta muhanda uhari kandi abona umuhanda uca imbere ye yahita avuga ati murabesha, dore umuhanda hano urahari. Ibyo rero urumva abantu bo mu gihugu nibaza ko ababyumva ntibatinda kuzivaho kuko babona ko gahunda yazo yose isha. Icyo ni icya mbere. Ngenda nari ngo iyo radiyo igiye igatanga amakuru abesha akaza ko isha niyo yiva ayikurikira kuko iyo umuntu mubeshi abona ahita abona ko ibintu byose ukora ari ukubeshya. Bose ibyo bakora baragerageje umunsi bimaze kugaragara ko babeshya. Abari hanze barazikurikira ariko abenshi arabikurikira kugira ngo biyumvire gusa ibyo bagenda bakaryamo bamwe bazi ibiri byo. Hakabaho n'abandi babyemera kubera ko babona amakuru mazima, ari nacyo kibazo wenda maradiyo kwita positive atari menshi yo ngo ababwire One Nation bababwire ibintu biri byo, bababwire amakuru ariyo aho kugira ngo bakurikire amakuru abayobya kandi adashobora kubafasha. Ni nacyo kibazo kuko radiyo ubundi zibereyeho kujijura abantu, zibereyeho kwereka abantu umurongo muzima, zibereyeho kwereka abantu amakuru nyayo. Radiyo nyinshi cyane zitwa opozisiyo zibeshya aba auditeri bazo kandi zibaca zibizi neza zinabishaka kugira ngo zikomeze zikwize zongere umubare zongere abazikurikira. Zibikora zibishaka bari yaranze bagashaka inkuru bakayigira byacitse kugira ngo bongere abafollowers. Icyo ni kimwe ni business nubwo byica societe ariko kuri bo icya mbere kuri bo ni business. Abandi warubajije nk'abo bantu bahoze bari kuri leta bakaba barayivuyemo bakaba basigaye bavuga kuri ayo maradiyo bakavuga nabi basebya leta. Akenshi banasebya abantu kuko abenshi usanga ni perezida ni Kagame baba bavuga na leta y'u Rwanda. Si Kagame, leta y'u Rwanda ni abantu irimo abashaka menshi. Ntabwo leta y'u Rwanda irimo FPR gusa, irimo harimo ku cya mbere gusuzugura abaturage kuko abaturage batoye abayobozi babashyiraho abantu bakajya hariya bagasebya leta bagasebya abayobozi. Nta gaciro baha abanyarwanda. Kuri njye numva nta gaciro baha abanyarwanda kuko umunyarwanda watoye ukavuga nabi umuntu yatoye umwimye agaciro. Ikindi noneho kuba waragiranye ikibazo n'umuntu warangiza urwango rwawe kuri uwo muntu rukaba ikibazo cy'igihugu ukabikoresha ku gihugu cyose ugasebya igihugu cyose. Iyo usebeje igihugu ntabwo usebeje umuntu umwe. Kuri wowe niba wumva kubera udakunda perezida wa repubulika igihugu cyagombye gushya, ni ukuvuga ngo n'abaturage ntubakunda n'abantu bose bari muri icyo gihugu wahitamo uko bapfira muri icyo gihugu kubera wanga umuntu umwe. Numva atari politiki. Urwango rw'umuntu ku wundi ni rwo rutuma bakora ibyo byose. Benshi bagashyiramo n'amafaranga n'ayo maradiyo menshi akora yemera gukora biriya kuko hari abashyiramo amafaranga kugira ngo bakunde batambutse izo nkuru zabo. Abandi nabo harimo murabizi politiki zacu muri Afurika n'aba ba Occidento, harimo n'ibikoresho by'aba hano baba babikiye za government zo muri Afurika ngo bakabigira igikangisho ngo nudakora ibi tuzaguteza abangaba bakurwanya, nudakora ibi tuzaguteza abangaba, tuzafasha abangaba kurwanya abaze bagusenye. Bamwe bemera ko ibikoresho by'izi system kugira ngo bashyireho pressure muri leta za Afurika. Icyo ni ikibazo kimwe. Abandi ni ukwexprima urwango bafitanye n'umuntu gusa
bagahitamo kumusenya bakamusebya bakavuga ibintu bidashoboka bakerekana imibare idashoboka njya nkurikira ibyo himbara Bibiliya uriya ikinyoma simpamya ko ushobora kubeshya tuvuge mu bintu bigaragara bya bindi bitanga itekinika bagize indirimbo simpamya ko ushobora kubeshya yahimba imibare imyaka 2025 ukibeshya igihugu kitarahirima ntibishoboka ushobora guhimba imibare imyaka 2025 ngo buri myaka ibiri ugaragare mu bantu ba mbere muri domaine zitandukanye ntabwo bishoboka nubwo bamwe babikoresha indirimbo ariko abakora analyse bandi barabizi ko byinshi ari kubera urwango kuko nka Banque Mondiale ntabwo mpamya ko ifite abatekinisiye bakora imibare baverifiye ibintu ntago ishyira raporo ihereye ku byo Himbara yasohoye cyangwa ku byo undi muntu udakunda u Rwanda yavuze bo ikoresha abatekinisiye babo ntabwo ishobora gushyiraho ngo u Rwanda rwabaye aba mbere mu kurwanya ruswa ibeshya ntishobora kuvuga ko u Rwanda rwabaye aba mbere mu gukora ibi n'ibi ibeshya nubwo hari ababa barabivuze ukundi ariko nabo bakora analyse zabo bakabibona ntabwo rero agaciro ahubwo biyambura agaciro biyambura agaciro gute barubarije ngo bishobora guhabwa agaciro iyo biba byahabwa agaciro nk'ibintu tuvuge nka Himbara amaze imyaka irenga 10 asohora raporo ngo zitari zo raporo ngo zitari zo ubwo ari kuvuga iby'u Rwanda barwasohoye ni ukuvuga ngo ziriya FMI zose ziba zaratuvuye inyuma bari abaterankunga bose baba baraturekuye abashoramari anumuza ikikwereka ko nta gaciro babiha nuko ibyo byose umwaka ku mwaka byiyongera kontrera maya maraporo bakora ashyira hasi ngo mu Rwanda ntagigenda hari uyigeze kuvuga kuri France 24 ngo Rwanda ngo rufite ngo electricity ngo ya 2% ngo rucaniye 2% z'igihugu cyose electricity mu Rwanda aha ntigeze ni bigaragara abo banyamahanga babesha bafite ambasade mu Rwanda barabibona ko hari umuriro mu Rwanda barimo ko Kigali ifite umuriro amasaha 2428 iminsi 7 kuri 7 hagashira umwaka nta kibazo kibaye ibyo ntago bajya kubyandika ngo bavuge ngo bazabibona babyemere kandi hari abantu babibona babivugisha kuri babizi ambasade ziba zibereyeho kureba ibintu mu gihugu zizi amakuru ya nyayo ngiye mvuga ngo bitesha agaciro gukomeza kuvuga ibintu bitari byo cyangwa gusenya babizi kandi babishaka ibintu by'u Rwanda bituma babandi babakurikirana babona ko ibyo bakora bikoreshwa n'urwango ko nta bunararibonye nta bunyamwuga burimo nibaza ko ahubwo bo uko imyaka igenda ishira nibo bisenya kubera ibintu bakuriye byerekana urwango kurusha kwerekana politiki baharanira guteza imbere nambari cyangwa hanyuma Kayigamba ngira ngo tuzi kwitangazamakuru nk'ubutegetsi bwa kane ribereyeho kwigisha kumenyesha ndetse no kugira inama n'ibindi kuri wowe ubona nk'umuntu n'ubundi nawe wabaye mu itangazamakuru igihe kitari gito ubona izi radio ibizi byujuje hanyuma niba zitabyujuje niki ubona cyagakozwe ku bwawe mu mboni yawe radio arimo ibice byinshi ako cyane cyane arimo navuga maradio aranga navuga ko akorera mu maradio ari aho bitwa online na maradio afite ideoloji akenshi usanga ashingiye kugira ngo acengeze amatwara kandi atari meza hari n'izi radio usanga zigamije gupfobya genocide zo zirahari ntabwo umubare wazo sinazi ariko ugasanga nazo zarashyiriweho kugira ngo zihereye gahunda yayo zo kugira ngo bakuze ikinyoma bavuga ati habaye ugasanga ari zigenda zivuga ngo habaye genocide y'abahutu bagatumira n'abantu noneho ahubwo bakoze genocide aho ngaho benshi tuzi ko baba hano mu bihugu by'u Burayi bakaba ariho baba microphone ngo bavuge izo ngizo ziri ku ruhande rwa radio zifite
umugambi wazo wo kugira ngo zicengeze mu matwara yo gupfobya jenoside, kandi mu gupfobya jenoside isa naho zishyira zoza icyaha kubakoze jenoside. Izo zirazwi ariko ugasanga abayumva nyine ku mugani uko mugenzi wanjye yavuze, abenshi ni abo ngabo icyo gice cy'abantu nabo babyumva bakishima, cyangwa se bakumva nyine ko hari bafite iradiyo ibavugira. Ariko hari iradiyo zindi noneho nabona jyewe mpuzamahanga so usanga gahunda zazo zisa naho zitiza umurindi, zitita ku bibazo bitagenda zari zikwiye kwibaza niba uburyo bwa etiki uko zikora mikorere yayo idakwiye gushyirwa mu kibazo. Ni ukuvuga ngo kuri radiyo nka radiyo nka BBC gahuza miryango ikunda kenshi urebye abantu bayiha ikunda guha ijambo ni abantu basa n'aba bakoze jenoside cyangwa bashinzwe gukora jenoside cyangwa bapfobya jenoside. Ibyo ngibyo ukibaza ni impamvu ki? Ese mu murango muri editorial mu buryo bashinzwe gukusanya amakuru cyangwa kugira ngo babahe urubuga abavuga amakuru abo babaza bo ntago basanga bafite ukuntu basa naho bafite affinity bafite kuba n'abafite bafite ingengabitekerezo ishyigikiye babandi ya ideoloji ya jenoside. Aho ngaho niho ubona nka BBC kubona nka BBC gahuza miryango ifata urugendo ikajya guha interview urahoze ari premier ministre Kambanda muri prison muri Mali. Urwo ni urugero rumwe. Ibi ni ibintu bitagakozwe n'umuntu uri muzima mu mutwe, cyangwa se hano muri mu burenganzira bw'ikiremwa muntu babahiza kubahiza kwanga kwamagana icyaha cya jenoside. Simpamya ko hari umuntu hano nka nyuma ya 45 hari umuntu wari gushobora gushaka umuntu nka Hitler tuvuge ko arafungiye ahantu wajye kumubaza kumuha interview urumva byashoboka. Ugasanga ari uko wenda basuzugura jenoside yacu barayikeneka, jenoside yakorewe abatutsi barayikeneka, ugasanga noneho ba bantu bakora ku buryo ibyo twebwe twagezeho ibyo twebwe twubatse by'umwe n'ubwiyunge bashaka kubisenya. Nanone ugasanga noneho hari radiyo nk'imwe yenda nka VOA urebye abantu by'amakuru bakoraho sishaka kuvuga amazina, usanga harimo bamwe bakoraga ibinyamakuru byakoreraga MLND byari bya MLND. Abo bantu nabo bazashaka abantu bene wabo bafite ibitekerezo bimwe urabyumva. Ariko rero izo radiyo ugasanga zifite ubusembwa bw'uko bashyigikira ibibi aho kugira ngo bahe noneho abantu bubaka u Rwanda bavuga neza u Rwanda aho rugeze, bavuga ko u Rwanda bavuga ko nta muntu uhezwa, bavuga ko abantu bose bafite uburenganzira busanzwe, ariko ugasanga bashya abantu noneho ba bandi bashaka kuvuga ko ibintu bitagenda kandi bakuze ikinyoma. Izo radiyo ukibaza impamvu zibikora gutyo, ngo dukeneye noneho ko aba radiyo nzima, radiyo zitanga nk'iyi radiyo yacu itanga neza isura y'uko ibintu bihagaze mu Rwanda. Niyo mpamvu rero dusaba ko abantu nkatwe turi muri diaspora twagombye kugira ijwi rihagije ryo gusobanurira abantu ko ibyo bintu barimo kuvuga ari ibinyoma. Nigeze gutumirwa kuri kuvuga kuri BBC gahuza miryango nkumva n'imvano njya guhangana n'umuntu witwa Musonera. Musonera ni umuntu ugenda yita kapitene ariko nta nubwo ari na kapitene, ahubwo asanga arimo Renesi ya Rudasingwa. Ariko rero ibyo bintu bihari we aravuga ngo ubungubu ngo dufite ngo bafite ngo ni komisiyo ngo yo gukora iperereza kuri jenoside y'Abahutu. Kibaza se iyo komisiyo yashyizweho na Loni, yashyizweho nande, ese icyo bitekerezo bikora? Ariko usanga bo bari kugira ngo babone ikintu gituma bashobora kuramuka ngo bakomeze babe relevant, babe bafite icyo bavugiraho kugira ngo bavuge bati turahari twe tuzanye agashya. Muzi ukuntu bari bose ba Rudasingwa n'abandi bose bagiye bahoze RPF cyangwa bakaba ngo twemeza ko habaye jenoside y'Abahutu,
Oh, kugira ngo jenoside ibe twese tuzi abantu bemeze ko jenoside yabaye hari inzira hari uburyo binyuramo ugomba kuba yemejwe na UN harakoze investigation iperereza riri ryo ariko ugasanga kugira ngo bavuga ko bari relevant bagomba kuzana icyo kimwe none ugasanga rero ziraraje zirabatumije ngo reka twumve ibyo bavuga ibyo ugasanga ari ibintu twebwe tatwubakira kandi zo radio ugasanga kuko nta ari radio zisenyaho kugira ngo zuba reka aha bariho duhinira ikiganiro cyacu cy'uyu munsi dushimira abatumirwa batandukanye twari dufite badufashije gusesengura ingingo twaganiragaho uyu munsi Chimire Gatete Thierry ni umunyamategeko wabigize umwuga utuye hano mu gihugu cy'u Rwanda akaba umusesenguzi twari kumwe muri iki kiganiro Chimire kandi Bizimana Alphonse uherereye mu Bubiligi akaba umwe mu bagize diaspora nyarwanda yaho ndetse nawe akaba yari umusesenguzi kuri ingingo twaganiragaho Murakoze namwe ndabashimiye kuma uyu mwanya ngo tuganirize abanyarwanda Chimire kandi nanone Kayigamba Jean Baptiste uherereye mu gihugu cy'u Bwongereza kuva mu 2001 akaba umwe muhagarariye diaspora nyarwanda yaho nawe twabanye nk'umusesenguzi kuri uyu munsi wa none ndabashimye nanjye kuba mwampaye umwanya wo kugira ngo tuganire kuri iki kibazo bifite akamaro igihugu kandi no gusobanurira abantu kuri amashyaka n'amaradiyo usanga ari mu kabyo Nge wari uyoboye iki kiganiro nitwa Simeon Muhumuza mbonereho kandi kubifuriza kugira ibihe byiza aho muri hose Imana ikomeze kubarinda iyi ni One Nation Radio ukomeje gukurikira Iki ni ikiganiro ukuri wacu Ikiganiro ukuri wacu kigamije gusobanurira abumva One Nation Radio ukuri kubiriho ibibera mu Rwanda kikanatanga ishusho nyayo ya politiki y'u Rwanda kubari hanze yayo